Ese kuki mu Rwanda twese abanyarwanda tudafite perime cyatewe n'iki? Reka dutange ubusobanuro burambuye, ariko ndasubiza cyane umuntu wambajije ngo nimukorere bije y'amafaranga yose yo kugira ngo ubone urushya rwa burundu ukoze inshurimo byakanwe ngo bakore inshuro kabiri. Reka dukore bije yose irangire tugendane. Wumva amafaranga usabwa ku ikofi yawe ukayashyira munsi y'igitanda ukayaryamye ukavuga ati amafaranga naya perime gusa nta kindi kintu akora. Mbere ko romba ubusobanuro burambuye ku makuru ya perime kugira ngo uyibone, ndahera ruhandi byose, ndagira ngo ubanze umenye neza ko perime kugira uyibone usabwa umwanya. Buri uyu mwanya nkubwira ni uguha umwanya mwarimu akakwigisha icyabiziga neza. Udafite inzara y'amafaranga rongera mbigusubiremo cyangwa ikibazo cy'amafaranga bije tugiye gukora, ugendane nanjye uraza kumva uburyo biribuze kugenda neza. Ugakora inshuro imwe. Icya mbere ne gutinda prozwari uyiga mu minsi tuvuge 15 cyangwa 20. Iyo prozwari kugira ngo uyige uyibone, iyi prozwari urishyira amafaranga 50,000. Reka tuvuge 50,000 wige neza amatiye komando yamenye neza mu minsi ya 15, 30 cyangwa se wenda niba ufata vuba n'iminsi 5 prozwari barayitsindira. Ariko wasobanukiwe impamvu ariyo mereyeho ni uko iyo wize neza amategeko y'umuhanda, ikinyabiziga ugiye gukoraho ikizamini ntabwo gishobora kukunanira. Asa to God ntabwo mbikubwiye mvuga ngo ni ukugenda kugira inama umuntu wese wayinsabye. Amafaranga asaba kugira ngo ubone perime ni ukuvuga ngo niwiga neza amategeko y'umuhanda neza ukasobanukirwa, si ubwije 100% nkubwiye nyine ibiri base basic skills, iyi prozwari ukayigira neza perime ntabwo izakugora. Twabaza amafaranga 50,000 bya prozwari kuyiga, hita wongera 5,000 byo kwihugura nyine bya code y'ikizamini cya polisi. Ubwo ni 55,000 usabwa aya savinge ahantu uyandike ndi gukorera bije. Icya kabiri pozwari nimara kuboneka urashana imodokari, imodokari kuyiga neza udafite ibintu byinshi byo gusitasita n'ibindi, utanga 150,000 ukiga imodokari neza, ukiga iminsi 30 hanyuma buri munsi ukajya buruko wize ukajya wiga iminota 30 neza ikarangira. Iminsi 30 ishira imodoka rizi neza, iyo udafite ibintu byinshi warabihaye umwanya. 150,000 kwamaze kuyatanga. Ukimara kuyatanga hari amafaranga 10,000 polisi twishyuza kugira ngo dukore duhabwe kode y'ikizamini, ubwo he tubara 60,600 turateranya mu kanya. Hanyuma ugiye gukora ikizamini cya perime urakoresha imodokari yishyuwe 50,000. 50,000 uri butange ni amafaranga y'ikizamini. Hanyuma nujya gukora ikizamini cy'imodoka hari amafaranga asabwa yo kwiga demaraje, kuko imodoka ukorera si wigira si ukora ikizamini cya demaraje. Demaraje bayiga iminsi nk'5 cyangwa se 6 no ku muntu ufata yiga n'iminsi 2, ariko reka tubare iminsi 6 30,000 kuko kuzamuka inshuro imwe n'5 demaraje, ubwo ni 30,000 tubaze. Iyo bije nayo mafaranga usabwa uyabikana, nyasubiremo mbere yuko mbabwira mu busanza amafaranga wasabwa. 50 guteranya 5,000 hanyuma guteranya 160,000 kuko 150,000 byo kwiga imodoka n'10,000 bya kode, ubwo ni 200,000 kwana maze gutera tugendane 200 50,000 200 guteranyaho 10 210 guteranyaho 5 115 uteranyaho 30 245 hanyuma ayo ngaza ababaye kujya gukora ikizamini, uteranyaho na 50 ya demarage ya mini ikizamini cyose aretaba 200,280. Ibwo ni 200,295. Yego. Niyo mafaranga usabwa kugira ngo winjire mu gihugu cyo gutangira gushaka uruhushya rwa burundu kategori B. Aya mafaranga washyira ku gitanda cya. Ubwo urumva agwa muri 300 yuzuye. Aya mafaranga rero mvuze utwiyongeraho ni umwanya uta. Iby'umwanya byongera nanwe muri bakuru murabizi, umwanya urahenda. Fata umwanya time ugende, ya matike yose nyashyizeho guza managinga matike
niba mu ntara niba uba mu ntara ushaka kujya kuba ahantu uzamaje ngana byo reko uzaba babimanaginze urewe nyine uko uzabigenza ibyo nge nakoze bije y'amafaranga wa yagutangiza ikorwa akagurekiza pa uko zikizamini cya prime ugatsinda ibihumbi 300 nizere ko byamaze kuva mu kofi yawe aha none tugiye kureba ese mu busanza bimeze bite mu busanza kura wize byose nta cyandutse ni kuri uzagomeza kwiga gusa mu busanza aho bakora discount yo ku modoka ikoreshwa y'ikizamini ho baca 45 ariko ubundi n'ubundi igiciro ni kimwe ni hose nari amafaranga n'ubundi usabwa ahubwo mu busanza wenda nari mvuze mu busanza aho kwako bisaba ko ujya kwigira ku modoka zabo bira byo kwigira ku modoka zabo cyangwa se gukora ikizamini mu busanza abanje kwiga ku modoka zabo birahenda cyane isaha imwe wishyura amafaranga 30,000 so rero niba uziko bihenda jyawe wabiteguye neza kugenda biteguye neza mvuga niki nvango genda niba warize imodokari neza hanze bisanzwe mwarimu arakwigishije neza imodokari targetinga mu busanza uzahihugurire inshuro ebyiri gusa ntukazirenze my dear kuko hari n'umuntu ujya gukora ikizamini mu busanza atanihuguriyeyo agatsinda ariko we kugira utegura ibintu byawe neza tegura 60 y'iminsi ibiri umunsi wa mbere ujye urebe uko bikora umunsi wa kabiri urebe uko bikora uhite ukora n'ikizamini cya polisi umare kwihugurayo uhite ukora n'ikizamini ngiyo bije y'amafaranga usaba kugira ngo ubone.